Yesu nashimwe cyutuye umusaraba mwene data yemerera uyu mwanya dusangire ijambo ry'Imana dusanga mu rwambere rwa Timoteyo 6:12 hatubwira kurwara intambara nziza yo kwizera. Iyi niyo ntambara yonyine twahamagariwe. Paul yabwiye Timoteyo ngo komba ribo komba dora foi ngo saisis la vie éternelle à laquelle tu as été appelé. Kankubwire nicyo twahamagariwe, ni nta kindi twahamagariwe. Yamubwiye ngo uzajye urwana intambara zo kwizera ngo usengire ubugingo buhoraho ngo aribwo wahamagariwe, ngo kandi ngo ibyo ngo ubwo buhamya ngo ibyo ngo bihamye ngo imbere y'abahamya benshi. Ni ukuvuga ngo iki Imana yaduhamagariye no kurwana intambara yo kwizera. Uyu munsi rero yemerera ibyo uhura nabyo urwanishe kwizera. Ikibazo cyose ufite wambare kwizera, mbese kwizera ukumve nk'ahari burende igufasha. Ubundi ufite kwizera ukagira n'ijambo ry'Imana, hari ibintu biri kubaho. Icya mbere, kwizera kurakurinda, kurinda imyambi ya Satani kurasa. Hanyuma ijambo ry'Imana rikagezeho Satani. Mu butayu rero Yesu ari yohora na Satani nicyo yakoresheje. Yesu yabanje yinjira mu kwizera, arwana ari mu kwizera, asubiza ari mu kwizera. Iyo rero uri kuvuga ijambo ry'Imana utagira kwizera uraraswa. Ariko iyo uri mu ijambo ry'Imana urifite, bisaba ko ubwira no kwizera kugira ngo utagira ijambo ryonyine akaba amagambo. Dufite abantu benshi bavuga amagambo y'Imana ako batagira kwizera. Kandi Bibiliya ikavuga yeruye muri 11:6 umurongo waho mu Baheburayo ngo umuntu utizera ntashobora kunezeza Imana. Yaranditse mu Gifaransa avuga ngo sans la foi il est impossible de lui être agréable car il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe. Ni ukuvuga ngo umuntu wegera Imana wese akwiye kwemera ko Imana iriho, kari gororera abayishaka. Aburahamu yagize kwizera bimuhesha Isaka. Ana nawe yagize kwizera bimuhesha umwana Samweli. Uyu mwanya rero ufite umusaraba mwene data Imana yaguhamagariye kurwara intambara yo kwizera kugira ngo usengere ubugingo buhoraho. Nta muntu n'umwe watsindwa intambara yo kwizera ngo asengere ubugingo. Imana yawe igufashe ukomeze ujye urwara intambara yo kwizera uyirwana ute. Rero urazajya ukore nk'uwizeye. Nuvuga uvuge nk'uwizeye, uvugire mu ijambo. Nusenga usenge nk'uwizeye. Ni gute ubisengamo? Ugomba kureba ijambo ry'Imana icyo rivuga ku cyo ugiye gusengera. Ijambo ry'Imana rivuga iki ku kibazo ufite? Ikibazo si ibyo ubona, ikibazo ahubwo ni Imana ivuga ku byo ubona. Iyo umaze kukimenya nicyo watura. Paul yabwiye Timoteyo ngo ibyo watura ngo kwatura kwiza watura imbere y'abahamya benshi. Ni ukuvuga ngo ukatura kwizera kwawe imbere y'abahamya benshi. Imana iguha umugisha rero. Umva nkubwira rero, wahamagariwe kwizera, jya urwana ujye ukora nk'uwizeye, uvuge nk'uwizeye, utekereze nk'uwizeye, ubone ibibazo nk'umuntu wizera. Nurangiza ushaka icyo Bibiliya ivuga ku kibazo ufite. Nishaka kiba ari ikibazo cyiza cyangwa kibi, ariko ujye uvuga uti Imana ikivugaho iki. Niyo mpamvu Yesu yanesheje, kuko yari azi icy'Imana ivuga ku byo Satani amugeragereshe byose. Nawe ikibazo cyose ufite ko cyitwa n'amazina yacyo, tutitaye ku mazina yacyo n'igihe cyatangiriye n'iminsi kimaze n'imbaraga zikiri inyuma, ahubwo Imana ivuga iki? Niki Imana ivuga kuri Yeriko? Kakutaka kureba Yeriko ngo urebe yubatse n'amabuye ayizengurutse n'ingabo zihari, ahubwo Imana yavuze iki kuri Yeriko? Yavuze ko Yeriko izagwa nta kindi. Nturebe ko uri kubaka inkuge kandi ngo ukubaka ngo nta mvura iri kugwa. Wowe reka kureba ikirere, ahubwo reba iki Imana yavuze ku kirere. Ni ukuri utekereje gutyo ujya kubona ukabona umuntu wanesheje. Kandi iyo umuntu agize kwizera agira ibyishimo, kuko kwizera gutera umunezero. Kwizera ni cyo kintu Satani atinya, kuko arasaho ntabona ahamenera. Abantu batagira kwizera bameze nk'abantu baba ku gasozi batagira ikibakingira.
kwizera rero ningabe gukingira hanyuma ijambo ry'Imana ni imyambura shesha wa mubi na warakurasa kandi Satana na warashesha amagambo Satana turashesha amagambo ye y'ibinyoma no kumurashesha amagambo yo kwizera n'impamvu wabonye ko Goliyati yatutse Dawidi yamutukishije amagambo ariko na Dawidi nawe yasubiyemo amagambo y'Imana aravuga ngo ndakwica mu izina ry'Uwiteka Imana wasuzuguye Imana iguha umugisha igakurwanisha kwizera Imana ikugire neza ibanganirwe yo gutsinda nuko bigendana